Cyore, indaya irabungutse. Yego ye, ya ndaya iraje, sibyo? Hako mako, ku buraya bwawe umazemo iminsi, urashaka kunzanira imikoshano muri uru rugo? Ufashe inzira iragiye, umaze iminsi iyo ngiyo, uragarutse noneho. Akabyiniro wari urimo ni akahe? Nagize ikibazo. Are, nagize ikibazo. Wagize ikibazo, wakomeretse he? Niba waragize ikibazo, wakomeretse he? Ngambwira ahantu waba warakomeretse. Nyine cyagihe numa guhaha. Are. Naragiye mpura n'abantu, noneho naragiye hariya ku muhanda kwa Kazungu, numva ngize isereri, mpita ngwa hasi, noneho bahita banjyana kwa muganga. Ubu ngubu nibwo mbyutse. Ubwo byutse. None se muko, wabuze ahandi werekeza? Iyo uhita ukomeza inzira zawe, ugakomeza utongeye kugaruka. Munsi muje ntabwo nzi nimero zawe ngo muvugishe, nabuze nimero zawe ngo mbikubwire. Umbwire ko wari urwariye mu bitaro. Ayo maso yawe asa n'ay'umuntu uvuye kwa muganga. Ni ukuri, uzi ukuntu nanashonje, mabuja? Ntabwo mperuka kurya. Nyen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 ye, ko ndi umukozi wawe wo kugutekera kwa muganga? Se baguteye iyihe mitira mbona ikuzuyeho mu maso, ko mbona ikuzuye? Ntabwo mperuka koga. Ubu ndumva uri kunuka none. Mabuja. Umva, wanjijiwe, ntuzaze umbeshya, ntuzajye umbeshya na rimwe. Uragiye, winjiye mu tubare, ugeze mu tubare umusore aragucyuye, aragutahanye, uragiye ukubise iminsi ingahe uri mu rugo rw'umusore, uje uri guhimba amakuru ngo wari urwaye, ngo uri mu bitaro. Niyo uje guhimba? Ni ukuri, ntabwo ndi kubeshya. Uwo musore wagucyuye ni uwahe? Nawe mabuja, ni ko nguko byagenze. Ese ntiwanyereka imbyino wamubyiniraga? Ntabwo ari wowe ndi kubwira. Ntabwo wanyereka imbyino uwo musore wamubyiniye, nirebere nanjye ndebe uwo musore ugutwaye akakumarana iminsi ingahe, yarangiza agateza ingaro? Mabuja, nazi ko nanywa inzoga, ubwo ngubwo naba naragiye mu kabari gukora iki? Are, naba naragiye mu kabari gukora iki? Hako kuki uvuga nkaho uri umukobwa w'umutima kandi uri imbeshuru bebe? Utubare twose tw'umujyi wa Kigali wirirwa uduzengurukamo, udusirikiramo, none uri kuza wivugishwa nk'umukobwa w'umutima. Iyo uguma k'uwo musore ateje ingaro. Subiza se, ntabwo ari wowe ndi kubaza. Mbabarira, sinzongera. Ntabwo uzongera. Haka izo mbabazi zawe uhora usaba, izo mbabazi zawe igihe wahereye uzisabira, nta nubwo uterwa n'isoni no kuba usabira izo mbabazi? Ngenda kubaza, umusore mwari muri kumwe araguherekeje akuzanye ahangaha? Mbwira. Ni ukuri mabuja, uze kubaza Akazungu handi tujya gufata ibyo guteka. Alo, ubwo rero ni Kazungu wari ugufite. Shinguka mu maso, ugenda wancishiwe, kandi ugenda ujye koga, nurangiza ufate situwaya aba ariyo ukaraba, sinkubone mu maso yanjye. Utoze situwaya. Urimo uranyumva mako? Gira bwangu wa munuko, gera yigegera. Ariko wa ngo yataye ubwenge, indyagihimwa n'indyamirisi. Ntabwo ari wowe wambesiriwe, ntabwo ari wowe bari kubwira, ntabwo ari wowe wa gicucu. Mabuja, mbabarire, mabuja, mbabarire. Ubwo nta n'isoni ufite, ngegera y'ikigoryi. Ngwino ukoropesha amenyo yawe, koropesha. Gira vuba, shinguka hejuru, hahanaguza ururimi rwawe. Ndavuze iki? Mvuze iki? Iyi mico y'intoki niyo ndi kukubwira. Koresha ururimi, gira bwangu. Wamushenzi, ujya ubwenge wowe. Hoya, banza usubise neza, banza ubwire neza kugira ngo ufate umwanzuro. Egera amazi mwikurikirane noneho aho bigeze, kugira ngo ufate umwanzuro wo kuza kunduka ufite ubwenge. Watuburanye, watuburanye, watuburanye. Oya, mbwira, nta soni wamaheri. Ubu ngubu urashaka kwitahira, ushaka gutaha. Ndavuze ngo ngwino wicare hano, makobwa. Leta, ngenda. Nta n'ikibazo, ugenda. No, turareba. Makobwa, ndavuze vayiva. Uyu ni nyir'urugo, uyu ni uwahe? Mabuja, narebe. Ni umushyitsi uyu nguyu. Ariko Manzi, ahari ubanza utanze Urabona ndi hari guseka. umunsi nakudishya. Uravuga cyangwa ntaguvuga? Mabuja na Pfukama hano, gira bwangu, pfukama, pfukama nkwereke. Namushenzi, zamura intoki zawe, gira bwangu se, shikira gutya uzamuye, akira, ugume gutyo mpaka igihe ndi bugarukire. Uribeshya ukamanura gatoya, urahita umbona wa mushenzi. Iyi misatsi yawe niyo ijya izana ibibazo byose. Reka nze mbanze nyikureho, kuko ubu bwirasi bwawe niho butangirira. Guma hamwe, ntanakwanura n'urushya ahubwo. Guma hamwe. Ariko uraza ugenda ubeshyera musaza wanjye ngo burya ngo yagufashe ku ngufu. Ni kubera iyi misatsi. Sasa reka manze nyikate, nimara kuyikata noneho maze ndebe. Guma hamwe nkwereke sha, guma hamwe. Ariko uribeshya n'izi ntoki ndazikata. Zishyireho nkwereke, zishyireho. Nta soni, woza uzana ibintu by'ibibazo ngo musaza wanjye yagufashe ku ngufu, ngo musaza wanjye yaguhohoteye. Reka noneho ibikugira ibintu bituma witaragaza imbere za musaza wanjye mbanze mbikureho. None se kuva guhaha nta nubwo wasuhuza umuntu uje usanga, nibura uvuge ngo "Makobwa, nahageze", basi witamburishe. Nari ngiye gusuhuza. Wari ugiye gusuhuza, usuhuza unyagera mw'iyi nzu. Wabonye ibintu nakoreye umwana wanjye cyangwa ntabyo wabonye? Ntabyo nabonye. Imana ishimwe ko utabibonye. Iyo uza kubibona wari kumenya ukuntu uzajya unyitwaraho. Iyi ntabwo ari toilette yo mu nzu yinjiramo ababonetse bose. Uraza ukavuga, wamara kuvuga ukagenda. Urimo urabyumva? Tambuka, gira bwawe. Muri uru Rwanda rwose wabuze urwo wajyamo kwicururizamo, cyangwa ukajya kwikodesha, cyangwa ukajya gushaka indi seta. Uru rugo ugiye kurugira mu kanogo. Se nawe Manzi, wugize. Ntunzamuraho amagambo, ntunzamuraho amagambo, ndakwiyamye wandaya we. Nta kigoryi. Ubundi ugira ubwenge wowe. Wowe usigaye wifata ukankwitisha mama kugeza urwego uzi iki yankubise wowe? Ubundi nyine nyoberwa impamvu uri hano. Man, ndakwanga, man, ndakwanga nyine ku buryo utabyumva, man. Ugomba gutuza tukarwanamo. Ni sawa, uracyafite gahunda yo kundega? Niko, uracyafite gahunda yo kundega? Numvise ngo ushaka kunjyana muri RIB. Ugomba gutuza tukarubanamo. Ibintu ni bibiri, amahitamo ni ayawe. Urahitamo tugende tujye hariya mu rugo tubane nk'umugore n'umugabo, nta n'umwe ubimenye hariya muri wa rugo, cyangwa se uhitemo nkurekere hano njye nkukorera ibyo nshaka, nimara kuguhaga nkujogoroje nzanakwica. Amahitamo ni ayawe, guhitamo ni ukwawe, ugomba kumpa igisubizo. Kandi aha hantu uri nta n'umuntu n'umwe uhazi wo muri rwa rugo cyangwa n'abandi nta n'uwambonye. Urahitamo umbwire, nkeneye igisubizo cyawe. Basi mbabarira, ntabwo nzongera. Umfungishe njyewe mfunga imyaka 30, 25. Mbabarira basi, nzajya nkora ibintu byose ushaka. Urahitamo dusubire mu rugo kandi ntihagire uzabimenya. Ni ukuri kw'Imana. Ntabwo uzamvamo. Ni ukuri. Nta byo kundega bigihari. Jewe ugomba kujyamo buri joro kandi ukahama hariya mu rugo ntihagire umuntu ubimenya, ari Manzi, ari mushiki wanjye, ari na muramu wanjye, bose ntihagire umenya kumva, tukabana nk'umugore n'umugabo ku bwenge, ku buryo hariya mu rugo nta muntu ubimenya, yaba papa Manzi, yaba Manzi hamwe na mushiki wanjye, bose ku buryo nta n'umwe ubimenya. Ega njyewe urimo uranziza ubusa. None se nk'ubu kuko nka mabuja aramutse aje akadusangana? Akadusangana si icyumba cyawe ntigifunze, ntigifungwa, cyangwa icyanjye ntigifungwa. None se kuko wambariye ko ibi bintu kuko nabishoboye, kuko ukambabarira, kuko ukandeka ukambira mu buzima. Mabuja mbabarira. Igihe kirageze, pakira. Mabuja mbabarira. Urimo urakina, reka nze nkwereke. We narakubwiye we nta bwenge ugira mwana. Ese Manzi wambabariye kuko ukabwira mama wawe? Urabona ko ndi gukina? Fata ibyawe, fata imvumburi zawe umvire mu rugo. Mbabarira. Ndavuze ngo fata imvumburi zawe genda. Mama. Fata ibyawe nkuba ntunankureho, nakubwiye ngo ntunankureho. Mabuja mbabarira. Inzira ntabwo uri kuyibona. Mbabarira no. Ushaka rero ko Ntabwo nkukubita? wumva. Niba nkubwira ukanga kunyumva, Fata igikapu urumva ukeneye ko cyawe, utahe. ko ngukubita nkagukocora, nibyo ukeneye wa mushenzi we? Oya, mbabarira. Haguruka, boneza, agenda. None ndagiye, mbabarira. Aho ujya ntabwo mpazi, simitayeho, kuko iyo uza kuba uri umukobwa ukeneye kuba hano, wagakwiriye gukurikiza ibintu by'aha ngaha, ukagendera ku mabwiriza y'aha. Mabuja mbabarira ni ukuri. Ntabwo ari wowe ndikubwira. Mbabarira. Ariko Mana, ubwo ko wemeye ko nzaguma gutotezwa burya koko, kubaho muri ubu buzima koko Mana. Ubu koko ibintu bankoreye ntabwo bihagije. Ingenzi kabisa, bizagenda neza. Ariko n'ubundi nta kintu bitewe n'uko mwabigize inama kabisa. Sorry, ho gato, sorry, ho gato. Niko se wadawe uvuye wandaya wambishu dore uko uvuye wungutse ntabwo uri kunyumva se cyangwa wambaye ese ntabwo uri kunyumva ko nagenda ndabona ubu nyine uragiye uriterura ubu ese wabuze ahandi ugwa ubuze ahandi ugenda ukitera mu rundi rugo ukagenda ukababangamira nkuko utubangamira ubu nyine kabonye n'ahandi hantu kaza gutura ibibazo atari kwitwa ubu nyine uje guteza ibindi bibazo yego nyine ako si tujye tuvugana ureba ahantu hacyana tujye ntabwo uri kundeba uje guteza ibindi bibazo direct ngiye kugenda mpite mbibwira mama kumvika uraje utangiye kwifatisha ubwenda utangiye kwimisha ahubwo ugira ubwenge ibi byose byabaye ubu ngubu ewana ugiye kutuvuga ati ngomba nyine kuza ewana ngakora n'ibindi ntabwo kuvuga wajya undeba kiburyo ndeba hano ubuzanye ubundi burozi nko kuroga mama yego uri kujijisha kugira ngo umese utwenda ibintu bigende neza nyine yego kabwiza ukuri sinzi icyo uri cyo nimba uri indaya nimba uri umukobwa nimba uri wese ahandi ugwa mwana washatse kuroga mama washatse kumutwara umugabo nanjye washatse kunjyana muri ubwo buce bwawe kigoryi wasagiye kugwa ahandi hantu nyine ubu ngubu nta kindi kintu wakora utaje kudutesha umutwe ngo paka udutsembye nyine ushaka kuturangiza sibyo ushaka gufata papa twese ukatwirukangira mama tukava hano yego kurya ndi kukuvugisha wowe bakora iyo myenda yikora mu mazi ese wakiguryo none ikintu kinyica ni ukuntu uba wigize mabuja akana keza ucecetse bamubwiza ukuri sogarutse hano ese ntabwo turi kuvugana ndi kuvugana n'igikuta kigoryi ntabwo wansubiza ariko noneho katandika ese ndi musaza wawe ndi sose nuse kuri kuki uri kunyiriza uwo mwana nuse mvuge nde bose manze ko wakigoryi none ndi kuvugana n'igikuta ndi kwibara gusa ndi kukubaza manze ubundi basi mbabare batwahujije ese nta babyeyi ugira nabugira yego nabugira siko tubonye umwana wese nta babyeyi ugira barihe ese nawe tujya tuvugana uri kunsubiza wakimuza nta babyeyi ugira ku buryo wagenduka uyu muriro waje kuzitaho ngo ugende ubateho ese wabuze undi muntu watwara ukuruta wabuze nyine wabuze abandi babyeyi nyine wagenda ugashuka cyangwa ukabica bikarangira ateretwe ntuze ngenje kubica uje gukora iki uje gukora iki muri Kigali se wabuze ahandi hantu cyo kwaka akazi ntuze se mwari mukeneye mwana tujye reka tuganire tworeshye ibintu sibyo wabuze ahandi hantu ujya gukora ahandi ujya gukora ubwo noneho tubonyemo so na nyoko sibyo se mbonye umusaza wawe sibyo usha okay nyirukana mfata nyirukana wakigoryo bamubwire rero mukobwa okay uje kudutsemba uje kuturangiza sibyo ubwo noneho sibika ibintu nagukoreraga subibuka noneho tugiye. Tugiye guhangana. Ushaka ko duhangana se? Nzi nyine. Nyine tugiye guhangana, si ibyo ushaka se? Nzi njye. Reka duhangane. Nawe urashoboye, subizi se uzanye uburozi, reka nanjye nkoreshe imbaraga zanjye, sibyo? Turebe noneho ikintu kirenze bya danger. Muri ubu ngubu ni gutya, hasi hejuru, uzana uburozi, tuzana ewan, tuzana ewan. Uwiteka kabisa, tuzagutsinda wowe washitani we, uje muri uru rugo tuzagutsinda. Nusa hari uburozi nazanye. Uzanye iki? Nusa aho. Ni gute uje hano batabizi? Ariko ubundi mwana, ni gute waje hano? Reka nkubwire, sibyo? Reka nkubwire, reka nkubwire, sibyo? Reka nkubwire, atajya kubibwira mama wanjye. Ubundi nk'ubwo sone nyoko bakubyariye iki? Ujya ku ruhande wawe wanyoza, mba numva nakwica, ariko buretse ninjye nawe. Ese ubundi ngo wa kigori kimwe ugasa gusa kanze nguteze wa kigori kimwe. Nyako. Nuko. Makobwa, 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 nyanyanyanya! Ntabwo ari we ndi guhamagara, wanjishiwe. Guhamagaye kangahe? Nguhamagaye kangahe? Ntabwo ari wowe ndi kubaza. Nguhamagaye inshuro zingahe kugira ngo ujye wakitaba? Witabye ku nshuro ya kangahe? Ya kabiri. Iya mbere wari uri mu biki? Cyangwa uri kwiba isukari hariya mu nzu? Urimo urarya isukari? Nakubwiye ko isukari yanjye kuzajya ugenda uyinugoba. Ibyo bintu ntabwo nabikubwiye? Witsinze muri iriya nzu, ni iyawe, ni iyasiko? Uzi ukuntu ino nzu yubatswe? Cyangwa wagize ngo ni hahandi twari dutuye aho? Ntabwo ariko wibwira. Nzagwe nzange ubundi kabiri kangahe uzi ukashingaza hejuru? Uzi ukashingaza hejuru gute? Nakubwiye ngo iki? Mvukanye ubusa wabikoze, wanjishiwe. Ese niba ruhurura yarakumanuye ikongera ikakwerekeza mu rugo rwanjye, uje kongera kuntesha umutwe wandayawe? Ubushize ntabwo wari uri kumbwira ngo uri umukobwa w'isugi? Wowe ubusugi bwawe narabubonye, wanjishiwe, ko kareba nk'ivunja. Urimo urandeba mwiki? Masi iyo kaje mu maso yanjye kaza kimwarinze, kakaza kikaratura kugira ngo ndebe kuri umukobwa w'umutima se? Nibyo ushaka ko nareba? We nta kintu na kimwe wakora cyabasha kunyereka ko wowe uri umukobwa w'umutima. Akubwire kwirirwa ugenda mu buraya gusa, nta kindi, wirirwa wishingagiza ku bagabo. Ese we ni makoreka? Mbanze mubaze. Subiza se kandi ndeba. Banze kubaza ikibazo kimwe. Ukeneye umugabo wanjye, sibyo? Ntabwo mbibona se ku bimenyetso byose? Ukeneye musaza wanjye, ukeneye umuhungu wanjye. Abo bantu bose koko urabakeneye kugira ngo uzabatunge? Abo bantu bose urumva ukeneye ko urugo rwose warwisaranganya? Wigize indaya, wagira ngo wabaye indaya zo mu Giporoso. Subiza se. Icyumba cyanjye wagishashe? Washashe ayahe mashuka? Washashe ayahe mashuka? Ayo ayandi wampaye. Sange wagishashe nabi, utatebeje neza mu gitanda ngo utebeze neza muri matera. Urambona ya makariso yanjye naguhaye ngufure yarafuze? Njyewe rwose umbabarire, sinumve mu matwi yanjye umbwira ko amakariso utayameshe. Nyine mama, ukuntu byagenze ko inuza imyenda, kubera ko nari ndi gufura, amakamba yose yuzuyeho imyenda, nabuze ahantu nyandika. Wabuze ahantu yanika amakamba yose? Ubu ngubu washakisha ahantu wanika amakariso ukayabura. Huzuye imyenda. Ushatse kumbwira ko amakariso yanjye atigeze afurwa? Wafuze imyenda yonyine, amakariso noneho urayihorera. Ndambara iki? Ndambara iki niba nari mfite gahunda y'uko ikariso imwe iri bwume mbere ariyo nambara? Ndambara iki? Navugaga ngo nyine nataza kugira kwanika hejuru y'imyenda ukambwira nabi. Ngenda kubaza, ndambara iyihe kariso? Niba amakariso yanjye utayameshe, ndambara iyihe? Ntabwo nzongera. Ntabwo nzongera. Ubwo ngubwo ndaza nambare ngo ntabwo nzongera, nibyo ndi bwambare ngafata inzira nkagenda umbwiye ijambo ngo ntabwo nzongera. Nta soni wangegeraho? Uje kongera kusakurisha mu rugo rwanjye? Uragarutse cyangwa ushaka nongere? Reka nkubwire, nutanyitondera, shinguka imbere gatsiko, shinguka imbere. Urabona ino nshishi y'imbesire ubu nk'ubu irareba ikabona ndi bwambare iki? Ngo wari uciye he? Nari nciyeho hano nyine kwa ko nari numvise amakuru ko umukobwa yaje, ndavuga ati kwa ko nari mukumbuye nze musuhuze. Yaje iwanyu? Makobwa yaje iwanyu? Oya. Ntabwo nakwiyamye mu rugo rwanjye inshuro nyinshi nkubwira ngo ntabwo wemerewe kuza hano muri uru rugo? Ese ubundi uwo makobwa waje cyangwa niwe wari wamutwaye? Oya mabuja, subizi ko igihe bamushimuta naje nkabikubwira. Nkabizi ko igihe bamushimuta, kuki se utamugambanira? Ubundi reka nkubaze, ninde wagwaye amakuru ko makobwa yaje? Nabyumvishe ku muhanda babivuga. Bande? Ba bakarani bo ku muhanda ngo bamubonye. Ariko ubundi wa mukobwa we, iyo ubuze ubwenge nta nubwo upfa basi ukava kuri iyi si. Wagiye wihangana ukareka kumaramo umwuka. Ese mabuja mpfuye wakunguka iki ko? Byaba byiza nanezerwa kuko nabankize guhora unzira mu rugo rwanjye widumbukiza mu gihe mba narakubujije ku nzira mu rugo. Ubwo urareba ukabona ntanezerwa. Ntabwo mbizi, none se makobwa arahari? Ndi umuzamu wa makobwa ku buryo mbaza ngo makobwa arahari? Njye ndi umuzamu, urandebye umbonamo umuzamu wa makobwa? Oya. None se waretse nkatambuka nkajya kumureba? Mu nzu ya nyoko cyangwa ya siko? Oya. Uratambuka ujya mu nzu ya nyoko? Uri gushaka gutambuka ukubita ubwo bujanja bwawe ushaka kwinjira mu nzu yande? Yawe. Yanjye. Ikiza ni ukubizi ko inzu ari iyanjye atari iya siko cyangwa ya nyoko, kugira ngo utinyuke kuvuga ngo nindeke nindeke. Nari ndi kugusaba mabuja. Gasabwe n'iminsi gatsindwa n'Uwiteka. Nta soni, umuntu arakwiyama ntabwo ukeneye mu rugo rwe, ahubwo wowe ukabikorera icyo. Umuntu yakubwira ati ntabwo ngushaka, singushaka hamwe n'amakobwa kubera ko uba umurumbye, ntabwo ubyumva. Wa mukobwa we, nicyo ushaka hano ubundi? Cyangwa urashaka ko munyica? Oya, ntabwo nzi kwica pe. Nta nubwo yanica n'urumubu ngo ndica umuntu. Ntabwo ndica no ni ibiki mupanga? Abakobwa babiri mupanga iki? Muri abatinganyi? Oya. Nicyo upanga nawe ku buryo biguhagurutsa kwa nyoko ukaza mu rugo rwanjye? Turi inshuti bisanzwe nyine. Muhurira he kugira ngo ubwo bucuti bwanyu bukomeze? Twahuriye ku gipangu agiye guhaha, nanjye ndi kuvayo. Ariko ubundi wa mukobwa we, ubundi ugira ubwenge? Ndabufite. Oya, uracagase. Ushobora kuba ugenda muri toilette ubwenge bwawe ukabona. Oya. Kuko iyo uza kuba ufite ubwenge, inshuro nakwiyamye hano mu rugo rwanjye nkubwira umuntu wita amakobwa ngo umuveho kandi unamwibagirwe, ntabwo wagakwiriye kuba uri kumvugisha amagambo angana gutya. Mwese mabuja, we wakibagirwa inshuti yawe? Wowe wakibagirwa inshuti yawe? Utayibagirwa. Erega ni umukozi mugenzi wanjye. Nkubone wamanutse, nkubone wamanutse. Si ubwo wambabariye nkamureba? Urukweto rwanjye uraruzi, uraruzi wambesire. Urabona ra urakomeza ustressa, wirirwa usakuza. Wagiye iwanyu ukajya kwicara iwanyu, cyangwa uba uje kwirirwa usabiriza ibiryo hano muri uru rugo? Si ubwo wambabariye? Kababarirwe n'iminsi. Nkubona uri kurenga amarembo. Nzaze. Umakaziranwe n'intuze, katsindwa n'Uwiteka. Amarembo yaboneze, mbona uri kurenga. Kingura wambesire. Mujya gushaka iyo mujya guhimbira hano mu rugo rwanjye. Nta bantu bahimba bajya baruzamo. Kingura, gira vuba. Se ko mbona ubutoki ubu ubudandarika, ninde witaye kubwo butoki bwawe? Ongera ukinge, gira bwangu. Kinga kananirwe n'iminsi. Ko wikinguriye ukanarukinga, uri kuza unyomboka ko nta uwo muntu wahamagaye ngo agufashe. Kinga wambesire we. N'undi munsi ujye uyoba uyobere muri Nyabarongo, ntukayobere uyobera mu rugo rwanjye. Wanjijeho abantu bazaza babyuka batuma umuntu abyuka avuga nabi hejuru y'ubugoryi bwabo. Narabyibagiwe, ntabwo nshaka kuza. Njyewe ngomba kuza kumureba, amakobwa ni inshuti yanjye. Baba uretse, ndaje mpangane na makobwa. Buretse sha, buretse.